ishengero Good News International ubu arafunzwe vy'agateganyo aregwa kubwiriza abayoboke biwe kwisonzesha kugira ngo gushika bapfuye kugira ngo babone kuja mw'ijuru imbere y'igihe yababwira yuko ari ico umuhero w'isi. Umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu Kithure Kindiki avuga yuko amatohoza ariko arakogwa ku vyaketswe yuko bimwe mu biziga bitari bifise ibihimba vy'umubiri bikwiye bigakekwa yuko ivyo bihimba vyoba vyaragurishwa. Kurondera mw'ishamba rya Chakahola mu manuko bushira ubuseruko bwa Kenya vyo vyarahagaritswe imisi mikeyi kubera ikirere kitameze neza aho abantu baharugwa mu majana n'ubu bivugwa yuko bataraboneka irengero ryabo. Umukuru w'umugwi w'abacangero b'Abarusiya Wagner Yevgeny Prigozhin yagiriza ubutegetsi bwa gisirikare bw'Uburusiya kugerageza kubesha Perezida Putin kubiba muri Ukraine. Muri video ndende yavuze nako amajambo asa n'ayaza kuburizamwo Uburusiya kwitegurira umunsi w'intsi. Inkuru ya Dani Iberhard mwishikirizwa na Yvette Kabatesi. Amashusho y'igisirikare kidahusha kandi gifite ibikoresho bihagije yabonetse mu rubuga rwitiriwe izina ry'umutuku atandukanye cyane n'ibivugwa n'umukuru w'umutwe wa Wagner udakunda kurya umunwa. Muri video yashize ahagaragara Yevgeny Prigozhin avuga ko abayobozi bakomeye bashinzwe kurinda igihugu bamunzwe no gucana inyuma naho abasirikare bakaba batenguhwa n'abashinzwe kubayobora. Avuga ko hari umutwe umwe w'abasirikare b'Uburusiya bataye ibirindiro byabo aho bari bakingiye abacanshuro bo mu mutwe wa Wagner mu mirwano ikomeye igamije gufata umujyi wa Bakhmut. Yinubira cyane ko abarwanyi be bari aho ngaho bakomeje kubura amasasu nubwo bagiye bayizezwa. Ingabo z'Uburusiya ntabwo zari zafata umujyi wose wa Bakhmut. Perezida wa Ukraine Zelensky akaba avuga ko byazinaniye. Ishami rya gicamwe mpuzamakungu ririra amagara y'abantu OMS rimenyesha yuko urugero rusangi rwo kugabanya impfu z'abagore bibungenze abavyeyi ndetse n'abana rutigeze rutera imbere mu myaka 8 ishize. OMS ikavuga yuko abagera kuri miliyoni 4.5 b'abagore n'abana bapfa buri mwaka haba bivuye ku guhitanwa n'imbanyi canke mu gihe co kwibaruka cabure mu mayinga makeyi inyuma yuko baba bamaze kuvyara. Uru rugero rero rungana n'urupfu rumwe uko amasegonda 7 arenganye. OMS ikavuga yuko ikiza ca coronavirus ubukene bukomeza kwiyongera n'ibindi bibazo bishira mu kaga ubuzima bw'abantu biza vyongera ikibi mu kindi mu gihe hari hasanzwe hari ubufasha budakwiye bwo kwa muganga. Ubu naho abakunzi b'urunana n'umwanya wanyu. Mutesi yanahagurukiye gukemura ikibazo cy'imyigire ya Narame. Mutesi we ngo yaraye adasinziriye. Yabitewe n'iki? N'urunana. Mutesi kundeba gutyo se njugira ngo igisubizo ngufitiye. Uzi ko ijoro ryose ntasinziriye Beni. Ndabyumva rwose ko ukeneye kumenya inkuru nziza Petero yarahamagaye ashaka kukubwira. Ariko nawe yabona byihutirwa ari kongera akaguhamagara. Wivuga utyo nkawe we ko ari umunyeshuri Beni. Buriya mayinite yamushiranya buri uko abigenza. Aha, nanjye rero ntazo mfitemo kandi urabizi ko nari nagujije sinakongera ngo bikunde. Ubuse nsigarana telefone yawe nizeye ko Petero ari bugerageze kongera kumpamagara we. Ntungisha inama kuko nanjye nta gisubizo mfite mute. Ndanakugorera ubusa. Iyo Petero agira ubushobozi abashatse kongera kuduhamagara akambwira iyo nkuru nziza. Ndahamya ko hari nawe adatuje rwose. Nanjye nta mwe mufitiye. Umuntu ufite inkuru ashaka kubwira abandi bantu se yabura uko abigenza mute? Kuki sataratira abanyeshuri bagenzi bareka akaduhamagara? N'ubundi se ko yashatse ko yitubwira nawe uyimubajije kuki yumva ko atakoze uko ashoboye koko Beni. Mpereza telefone yanjye rero nigendere mute. Ubuse nuyijyana akaza kumpamagara Beni. Nambwira inkuru nziza ndahita mfunga boutique nze nyikugezeho rwose. Ariko mbega twebwe habaye iki Beni? Uzko turi mu magambo tutazi ko na telefone agomba kuduhamagara aho yazimye kera. Ngaho nyumvira. Ubwo ntiwabona yaduhamagara akatubura. Ubu byagenze bite koko ngo nibagirwe gushyiramo umuriro? Niwe watumye mangayika bigeze aha Beni. Ni wowe rwose kwera kwibagirwa gushyira telefone yawe ku muriro. Uko byamera kose ngomba kuvugana na Petero. Apu
na shajeri yayo nayibagiriye kuri botike. ibaze pe mwana we ubuse koko ndabigenzane uzi ko numva nakunosha Beni ubuse koko mbigirene ariko Beni reka mubwire uwakwiyahura kuri musaza wacu Felicien nkamutira telefone ngahamagara Petero. Ego niko senara uyu munsi uriga cyangwa ntiwiga? Ndiga tica mvuye guhinga ngiye kuvoma ubundi nze nitegure nza ku ishuri. Nyirabazu none se nk'ubu Narame yazakora umukoro wo mu rugo tumuha gute? Umwanya we wose awukoramo imirimo yo mu rugo. Niko se Budesiya Karame wowe umwana w'ejo bundi wavutse ndeba uje hano kunyigisha uko ndera abana? oya sinje kukwigisha uko barera nje kukubwira uko ushobora kubafasha mu myigire yabo kuko ndi mwarimu. Ibyo ubwarimu rero jya ubikorera ku ishuri. Urugo rwanjye si ishuri. Ariko urugo rwawe ni rw'abana batahamo iyo bavuye ku ishuri. Bityo umubyeyi adafatanije n'umwarimu imyigire y'umwana ntiyagenda neza Nyirabazu. Dore nk'ubu wamujugunye ibikoresho ne namutumye ngo bimufashe kwiga binyuze mu mikino. Biba ngombwa ko nsaba abandi bana kumuha ibikoresho byabo. Nawe ushuka abana kuyora ibishyimbo bakuzanira mbese? Oya sinababwiye kuyora ibishyimbo Nyirabazu. Genda yewe mwana jya mu kazi kawe nanjye njye mu mirimo yanjye. Wowe uri umwana w'ejo bundi wavutse nkureba. Ibyo umbwira byose wibuke ko nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Ubwo sibyo bihuriye n'ibyo nkubwira koko. Birahuye cyane. Nubwo wumva ko ukuze bwose uri muto cyane ku buryo udakwiye kunsuzugura uza kunyigisha uko ndera abana Budesiya. Mfite uko ndera abana banjye kandi ngomba kubarira uko narezwe n'uko mbyumva. Nubwo wumva ugomba gutsinda neza mu ishuri rero urarushywa n'ubusa. Ntibazavamo abantu b'ingirakamaro wifuza. Uvuze ngo iki Budesiya? None si igituma umubyeyi yohereza umwana ku ishuri ni iki? Si ukugira ngo yige neza atsinde amasomo yiga azavemo umuntu w'ingirakamaro uzagira icyo yimarira akakimarira n'umubyeyi we ndetse n'igihugu cye. Yego. Nutabafasha se uratekereza ko bizagenda bite mubyeyi? Bazatsindwa bibatera ipfunwe bwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu bazava mu ishuri bajye kwigira ibirara. Aho kugira ngo bakubere igisubizo, ahubwo bazakubera umutwaro, bawubere natwe twese. Muranyumvira amagambo mabi uyu mukobwa atadayazindutse aza kuvugira mu rugo rwanjye bade? Ubu murumva koko? Ntabwo nava hano kubwije ukuri Nyirabazu. Ubundi amahitamo ni ayawe. Ikindi ndagusabye ngo ujye ugerageza witabire inama y'ababyeyi bayatumijwe n'ubuyobozi bw'ishuri kugira ngo uhamenyere icyo ugomba gufasha abana nk'abandi babyeyi. Abandi ni abandi na Nyirabazungu ni Nyirabazungu di. Ubu si mwugura nyiborere kinye. Wamvugishije se mama? Ntibigeze unanyumva rero. Iyo misatsi yawe se ugira utyo ukarebesha inyarurembo ubundi ukayirebesha ibunaka ubwo niyo yatumye nguhamagara ngo uzunywe icyayi ukanyihorera koko ntiwumve. Ariko mama nawe urakabye. Ubu si imisatsi yatuma umuntu atumva undi koko? Uretse ko nta n'icyayi nshaka. Umbabarire rwose kuko nta kintu na kimwe nshaka kurya mama. Ariko se mwana wanjye wabaye iki koko? Nikinye. Niki cyabaye cyatumye ugahita ujya mu buriri ukaryama utariye hanyuma ukaba uzindutse nta n'icyo ushaka gushyira mu nda? Sinishimye kandi byose ni ukubera Chris mama. Chris? Ni umuyobozi wawe si? Ariko se Chris ntumuzi mama, ni titirere. Ayiwe nyazi we. Ntumbwire kuri ya muhungu uvuga yoroheje kuri hari ibindi bintu abitse muri wewe. Niko wamenye ko yasize umugore mu rugo none akabaje kukubeshya akakubeshya ko akiri ingaragu? Oya da. Umunwa basore narawuvuze mw'abantu. Wasanga ari we wagiye ku kigo nderabuzima akajya kumubwira ko ufite umwana akaba yarakubenze. Ariko yambona we yamenya rango udamukamisha ubundi we. Mbwira niba bateranyije maze njye kwa sore namuyora ivura ishushe mu kanwa. Mbwira. Ariko ntukirata amahane mama. Sori nararengana ntacyo yabwiye Chris rwose mbabarira. None se ni biki? Cyangwa ni wowe wikoze wenyine? Watinze kumwemerera none yabonye undi? Sinari nabikubwiye wa mukobwa uko umusore nk'uriya atabura umukobwa umukunda. Ibyo byose utekereza ntabwo ariko bimeze mama. Asikiwe. None se ni ikihe kibazo ufite? Ugiye kujya wigira nk'umwana mutoya kandi ukuze wa mukobwa we?
kumva ndi mukuru se nyine wanditse mama nk'umwanya nitegure vuba njye ku kazi. Umuntu waruburaye ukavuga ngo nta kintu ushaka gufata muri iki gitondo ubwo urajya ku kazi ugashobora wa mukobwa we. Ndagakora nta kibazo. Ariko rero ubu ngiye ikibazo wagize n'uwo mufiyasi wawe mwana wa. Erega maye nanagusengera. Alo? Alo? Alo, Pete kuki wari wanze kunyitaba koko? Awi, buti ni wowe? Awi, uretse gato manze ntuze we. Tere ntangiye no kuzana ibyuya mu ntoki. Ngo iki Pete? Mbe ndetse mara amasegonda y'abandi kandi nangize amahirwe musaza wanjye akaniza telefone. Nanjye ubwo bwawe bunyishe nzi ko ari umpamagaye muti. Nari ngetse ko rwose wagize ikibazo bitewe na fistile. Hanyuma Felicien akaba ampamagaye agiye kuntonganya. Ariko nawe uramutinya ugakabya koko. Ubu se yari kuba gutonganya wakoze iki? Siboresha muti. Hako noneho wambwira pe ndumva noneho ntuje. Ihangane Pete. Sinarinzi kutinya musaza wanjye bigezaho. Ariko nanjye muteye telefone kuko nari nabuze uko mbigenza ngo tuvugane. Umbabarire nanjye amayinite yahise anshirana. Mugenzi wanjye kandi nawe tubana muri geto nawe n'isaha kintu n'inkanja. Ngaho mbwira inkuru nziza umfite yandaje nasinzire nkirirwa natuje Pete. Urumva? Hari mugenzi wanjye twigana uzi ibibazo byacu. None yanyohereje itangazo ryatugirira akamaro umuti. Petero mbwira udaciye hirya no hino mfite amatsiko. Nuko mutagira WhatsApp ubundi mba ndibohereje mukaryisomera. Nayo dufite nyine rimbwire. Ni itangazo ry'ibitaro bikuru rivuga ko hari abasipesiyaliste mu kubaga fistile. Ye? Barimo gukorera kuri bitaro Pete ngo mite nitegura ngeyo. Barahari rwose bazaza no ku bitaro by'akarere. Wowe ubwo shakisha amakuru ubaze ku kigo nderabuzima cyangwa ubaze ku mujyanama w'ubuzima witegure nyine nawe uzabe mu bazavura. Mbega inkuru nziza we mana yanjye. Ese Pete ubu koko ibyo mbwira nibyo? Inkuru mubwira nimpa mu muti ahubwo wishakisha amakuru vuba uzajyeyo rwose wiyandikishe mu ba mbere utazacika. None se Pete Ndakumva. muri iryo tangazo ntibavugamo amafaranga akenewe kugira ngo umuntu avurwe? Oya yamate nta by'amafaranga bavuzemo. None byaba bihenze ku buryo ntabona ubushobozi Pete. Cyangwa Felicien navuga ko atari butanga amafaranga wenyine uzabona ayo utanga kugira ngo mvurwe iyo fistile. Suko nkanze mama. None se wumvaga ari nde wundi winjiye muri inzu maze akanagusanga mu cyumba cyawe nye? Ninjye wakoze amakosa kuko njye winjiye mu cyumba cyanjye sinkinge. Yewe n'ubundi ujya ukinga rero bariya bana bo kwa Pascal ntaho batinjira. Bapfa kuba basanze hakinguye. Yewe niwe wahoreye mama. Gusa umunsi nasanze umwana wo kwa Pascal mu cyumba cyanjye nibwo muzamenya Yesu uwo ari we. Ibyo byihoreye si ibyo binzanye hano. Nikosi. Bitegeye ko wicaye wiyumvira ukina na telefone yawe. Narakubwiye kandi mwana wanjye ngo iryamukuru riratinda ntirihera. Uhore wumve mama, uhore wumve. None niki cyakubayeho? Sinabikubwiye wirya nkaho ari we mukobwa wenyine w'inyarurembo cyangwa wo kwisi. Ibyo ntaho bihuriye n'ikibazo mfite ariko mama. Niba budahuye se kandi niki cyatuma wimyoza buri kanya hanyuma ukitsa imitima? Si wowe wirangayeho kandi narabikubwiye. Chris n'uwanjye nta wamuntwaye mama. Ariko umwana mubinye ubwo koko kuki utari wabimbwiye kare? Uzi ko watumye nirirwa nabi ntekereza nkagera kure kugeza nubwo nshatse kujya ku kigo nderabuzima. Nguki mama, ubwo se wari kujya ku kigo nderabuzima kuhakora iki? Icyo nari gukora ngezeyo ni ngewe ukizi. Umva rero mwana wanjye, niba mwaramaze kumvikana mubwire mukuri ibintu mu nzira rwose abanyeshyari b'inyarurembo batazakwicira ubukwe. Yego ye, uhise ugera mu bukwe utanabanje kumenya impamvu ntishimye. Nzi ko numva mukundana n'iki gituma utishima. Muri iyi minsi Chris yarambabaje mama. Umuntu watumye umutima wanjye wari umaze imyaka myinshi witurije ujegera kubera kumukunda none naramubuze. Sinkumva neza. Wamuburiye? Yaramaze kumenyereza ko duhura buri mugoroba. Arangije yigira mu mahugurwa na telefone yivaho ku buryo ntashobora kumuvugisha. Yagiye atabikubwiye rero? Yarabimbwiye mubujije arabyanga mama. Ubwo nk'ubwo nsetse iki koko? Niko se jye uri muzima mu mutwe wawe koko? Nirasiki. Ngo wari wabujije umuyobozi w'ikigo nderabuzima kujya mu mahugurwa. Erega nta mahugurwa atagomba gutuma mubona cyangwa ngo nibura muvugishe. Iyo yohereza undi muganga se ntiyari kujyayo. Ariko noneho amwohereza se kandi ariwe watumiwe nk'umuyobozi kubera iki? Niko se mukobwa
ubwo urumva ugomba kubuza umugabo wawe kujya ku kazi maze akazajya yirirwa kwicaye iruhande. fasha imbeba imbeba iriho nyogoko. ubwo rero wari uzi ko uri bunshike nara niko urareba ugasanga ndusha ubwenge. Imbeba irahari kuko nyitinya. imbeba ni wowe ubu ngiye kugukubita ngo uce kubeshya ngo sigire kuzimura. Nyogoko wambabarira ukampa ikijumba kimwe nibura cyangwa ugicamo kabiri, ni ukuri ndashonje. pfukama hasi vuba none ahangaha ariko nta soni nshake kugukubita wiruke wari uzi ko utari butahe se. Nyogoko wambabarira ko nshonje kandi naniwe cyane koko. unaniwe cyane se kuko wikoreye umusozi kuko wikoreye iki se kuri urwo rutwe rwawe. None se ko ku manywa wanyimye ibiryo nijoro ukagaburira abandi bana ukanga kondya kandi nakoze urumva ntashonje koko. Mbabarira sinzongera. ntuzongera kugira ute? Kujya ku ishuri nako gutinda kuva ku ishuri. wambabariye nyogoku umujinya wa ntiyari urumva hari imbabazi ngufitiye wowe wari uzi ko urusha ubwenge se. Oya iki ntabwo nkurusha ubwenge. ryama vuba. ayiwe ndekura ugutwi nyogokuru we, reka ndyame. ryama vuba agakoko we indyarya ihimwa n'indyamirizi di. ubwo rero wari uzi ko naryamye aho ubera akagoryi rero ntiwanabonye ko naguteze umutego. usanzwe ubona ryama se ntakinze. Mbabarira. ndaje nzana inkoni ngukubite mpereye kuri ubwo bunwa bwawe bubwira abarimu ibyo butagomba kuvuga. nkubite ubwo buguru bwawe butinda mu nzira, nkubite ubwo buboko bwawe budashaka gukora maze ndebe. wibeshye ubyuke nara ndakuzirika ucuramye. urirutse nara urirutse. garukiraho agasimba we. ubwo wirukankiye hehe? garuka cyangwa ngufungirane urare hanze. yo ntarame ntiyorohewe ubuserekeje muri iri joro ntuzacwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango urunana development communication mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa kabiri no kuwa kane saa 12:45 z'umugoroba. ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. kuyigeraho andika ijambo ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo. uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783 18 10 64. mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. kuyigeraho ni ukwandika ijambo urunana. dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha. barakoze abo mu runana nibo basozereye ikiganiro cyacu cyo kuri uno mugoroba. mwumvise yuko ishirahamwe MC